Twende tutajya, ndabizi twaratinye. Nubwo satani ntabwo ari. Ahantu ugiye gusaba umukino, ugomba kugenda uko uravunana, ugomba kugenda neza, ukina neza, witonze. Uretse gatoya, ntabwo mvunana wakigoryiwe. Ngewe mbanze mbikubwira, banza ute uperere. Nubwo satani. Aho hantu ugiye gukina, ikibuga cyabo nubwo wenda kidafite, kitameze neza, ariko ugenda ibyo watera no mu izamu, wenda bakajyamo n'igitego. Kabaye ako kantu niko ngewe ndakina. Tansiyo kome no kubwira ikipe, ngewe nyivuka wowe ntikukambakamba. Mama wanjye yarambwiye ati: "Wowe mwana wanjye, ujye mu kibuga ujye ukina." Wowe baro narayicongaga ewana, nkahita ngashyiramo we. Kikaba kibaye igitego. Wowe twarakinanye ku ishuri, none urimo kuvuga ngo ngenda ndavunana. Wasanga wenda Reka nkwereke. wakinaga mbere atari gukina ubu ngubu, wenda byaragenze ukundi kuntu, akaguta akagenderwa neza mu kibuga. Aha ko se epu ngewe ndeka shanga siga wifotoza. Ngo ndi umwana w'Imana wowe. Kasongo mbona we songa. Mwaramutse, mwarukinnyi mwe tujya dukinana, tuzakinana. Ntiyoberwa n'impamvu naragusa bakinana ubusa mu kibuga, ukinane zibe zanyu, utsindwe ibitego byose uzajya ubona byijyana mu izamu. Ni wowe wari kubwira wagikinnyi, wagira ngo kimaze imyaka nka 500 kidakina mu kibuga. Ubwo ubu ujya ubasha gukontorora ikirenge cyawe? Ariko ubundi wowe nkugarukiye, wari uri hehe kandi nawe nari wowe nari ntegereje ngo uze umfashe gukina? Dore amasaha ararangiye yo gukina, kandi ari wowe umukinnyi nari nizeye. Ibyo bintu wari uri hangana hehe? Kera ndi hano epfo ku kibuga mu myitozo, murana n'aka gasore ngo kajye guteka gapitene, none ni nako kanyereje kapitene. Yego rero njye nta nubwo ari njye gapitene. Inde hehe kapiteni se? Kapiteni nk'uyu se kapiteni? Kapiteni nyine n'ibintu wavuze, ndabona rwose akazi natari buguhe umukino. Kankubwire rero, naturutse ahantu kure nje gushaka kugira ngo mushyire mu ikipe yanyu. Rwose ndagusaba imbabazi kugira ngo dufatanye tujye dukinana neza. Uzi ukuntu ku ishuri najyaga nkina neza? Ibyo ngibyo ntabwo ndi kubyumva rwose, bitewe n'imyitwarire yawe ugomba kwitwara neza. Ase njye ndimo kukubaza, ubundi uri kapiteni cyangwa uri coach, ko ndeba wambaye n'imyenda y'abakoci? Njye ndi kapitene. Coach se ari he? Coach hari aho aha ari. Nta kibazo, ariko rwose wambabarira kuko wagize nuza mu kibuga, akazamo mu kibuga turimo gukina nyine tananamutwaye. Uretse nitujya mu kibuga, buriya ndi bukwereke. Man, ibikinnyi nk'ibi ngibi nibiza mu kibuga bishaka gukina bitubuza kwikina neza. Yewe anaturutse hasi rero mukapeni we, ntukajye ushaka kuntesha rwose yanjye bayubika nta n'isoni. Uzi ko ngo ari coach ukomeje gukora? Inde coach? Umukinnyi. Ubwo murashaka kwica umuntu ku manywa? Coach we, ikibazo mu cyaro usanga ibyana bica mu kibuga tugiye nko gukina bikagenda. Ni gute nakubitwa n'igikinnyi gutya cyaje mu ikipe yanjye ntanakizi? Rwose sinzi n'ahantu yavuye. Dore iki cya gikinnyi rwose kikiri mwahamagaza ngo murashaka umwanya wa 11 ngo kujya gutsinda. Tarasiferi yubitse, muhitemo mujyana hasi mu midugudu mu kademi. Reka mbwire satani, reka mbwire. Sha, nabikubwiye kare ngo witware neza, none utumye unabura n'akazi. Ubwo ngubwo nta kundi, taransiferi yawe ugiye kuyihabwa aha ngaha, bihite birangira uhite usubira. N'abakinnyi kababwire, murabizi ko bibaho. Turashize. Muranyirukanye, ngiye hariya mu kademi, namwe ni munsanga abagabo rero. Shaho buri muntu wese ku ishuri narabona buri weho nzahera ku igufwa ryo mu mutwe mvuna wowe, mere ku maguru mvuna. Mumbabarire sha, mumbabarire. Turashize. Nzaba.